Yes, reka rero nongere mbifuriza ikaze, mbabwira mumeze mute bantu banjye, mumeze mute bataramu banjye kabisa. Mbabwira rero muri abantu b'abagabo, muri abantu nishimira kabisa, kuko namwe murabinyereka, munyereka ko turi kumwe tano kwa tano. Kambifurize weekend nziza rero, mbabwira nti weekend nyamuneka muyigendemo neza. Muba mwagiye mu birori bigiye bitandukanye, kuna tafrija tofauti, kuna sherehe mbalimbali, kuna harusi mbalimbali ambazo mnazihudhuria kila weekend. Muwe chonjo, muwe tayari, msije mkapata matatizo yoyote katika hizo sherehe. Nicyo mbifuriza rero, mwe mumeze neza cyane kandi gahunda zigenda neza kabisa. No muhungu wanyu Kalisa Bruno Taifa namaze kuhagera, mbabwira nti rero kabisa muri abantu b'abagabo, ibyo mbona turi kumwe kuri channel, mukomeze mukore subscribe, nibyo mumaze gukora ndabibashimira, mukore like ndetse mukore na share, ibyo byose ngenda mbibashimira ko byinshi mba mbibona kabisa. Mureke dutere imbere rero kandi dukorane fresh. Hari abatishima mba mbibona bandika utuntu turi aho, ariko mujye mwandika buriya, iyo uje ukandika kuriya nukuba waje ukanareba, nta kibazo ngiye bintera buriya. Abantu bose iyo uje ukavuga gute, mujye mubona sina n'abasubiza buriya, mbifata nyine iyo wanditse ibintu birimo usurubuni, ubwo nawe ibyo wanditse niko biba bimeze nyine, nawe bigaragara mu mutwe wawe ukuntu hameze, ko haba harimo uji, haba harimo igikoma ya cyane. Ibyo rero uza akandika ibyo biramureba, njye nta kibazo mfite cyane rwose, cyane cyane. So kuri uno mugoroba rero nkabanje kugira ngo tugende turipua amakuru agiye atandukanye, ndashaka ko twinjira muri APR. Narabibabwiye, ndababwira n'ibihagaze gute, abakinnyi baguzwe reka da, ni ingoroji, nta kigenda. Abanyamahanga baraje badutekera imitwe ngo batuguriye abanyamahanga, ngo hatari, ngo batanze ibihumbi za jana na abantu bose baragenda baragura, bata amatsinda turahita. Ahubwo n'iriya zamu nayo ari ikibonobono cyigendera, iriya nayo ari ikibonobono rwose pe, yari ikibonobono kugira ngo tunayitsinde. Iriya zamu ni ikibonobono pe, kuko ngira ngo mwabirebye, mwarebye match za gishuti. Darko Novic yatanze umugabo, aravuga ati: "Mujya muvuga ngo niki, muze mbereke abakinnyi banyu babaguriye, mbabereke, mbashyire hanze." Arabazana bashyira hariya. Hari match ebyiri za gishuti bamaze gukina, mwarabonye bakina n'Intare, APR itsinda 3-2. Wabonye abana ukuntu bacucumaga umupira hariya hagati, bacenga abantu. Uno munsi bakinnye na Musanze, banganya 0-0. Wabonaga abakinnyi uburyo bakina imipira bayifungisha imirundi. Twarabibabwiye, nabibabwiye ngewe simfite ikibazo, muzije muntuke, muvuge mute, ibyo birabareba. Icyo nzi cyo ngewe, icyo mparanira nuko ikipe igomba kumera neza, ikagura abakinnyi beza, ikareka kudupfunyikira amazi, ikareka kugenda ikabeshya, ikabeshya ngo abakinnyi ngo babaguza aya, kumva abakinnyi barariweho injyawuro. Ibyo ni ibintu bigaragara, bariya ntabwo ari abakinnyi bo kuza gukina, mumaze kubabona. Umutoza Darko Novic, nongere musabe imbabazi, ambabarire, nongere mbivuge, abamuri hafi mwongere mumumbwire muti mutaramu mbere yari gukozaho ikiganiro agukritika, ariko umaze kutwiyereka rwose ko ibyo yavugaga ari byo, ibyo yavugaga nibyo. Abakinnyi ni utoporo, nta kigenda, twarahangitswe tugurirwa abakinnyi, niyo mpamvu yabahaye intuza, yababeretse, mwabibonye. Unongera unareba aba bakinnyi, ibihugu byarahamagaye, abakinnyi baracupiriye aha, nta n'umwe ushobora guhamagarwa no mu ikipe y'igihugu. Namwe mujye mubanza mu ndebe rega, ibintu biba byigaragaza. Iyo muguze abakinnyi hatari, ni ukuvuga ngo n'ikipe zabo zirabakurikirana z'ibihugu, zikaba zabahamagara bakajya gukina. Mu ndebere, uretse abakinnyi babiri, Mamadou Sy ndetse nande na Tadeo Rwanga, nabo bakinnyi uko ari babiri nibo bahamagarwa muri nationale za kinya babiri, abandi bicaye hariya, ni nabo barimo gukina. Abo banyamahanga muvuga, umutoza yabahaye umwanya, ngira ngo mwababonye, ntimwabiboneye mu mikino ingahe mumaze kubabona? Muzongereho muvuge ngo rarararararanga ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ngira ngo murabibona. Ukuri guca mu ziko ni gushya, njye narabibabwiye, ibi bizagera aho bimenyekane kandi nibitamburika. Rero nitubakritika twabwira ko mwaguze nabi, ntimukagire ngo ni ukubanga. Ndaza nabivuga ngo hari abantu bamaze iminsi bavuga utugambo, sinzi, nsigaye mbona abantu, sinzi ahantu babakura, bari aho ngo baje kuvuga kuri Taifa. Bamwe barabaguze, babaha amafaranga ngo baze kuvuga kuri Taifa, ngo nisohora ikiganiro kuri APR ngo nabo ngo basohore bankasa. Tuzabisohora mpaka Yesu agarutse ya, mpaka Yesu agarutse. Njye narabibabwiye, nta shida, si impomba, nta kintu mpomba. Yewana nimushaka muzaze muri 1000 mumvugeho, ndabyishimira, ahubwo muba mupandisha izina ryanjye. Mujye mukomeza munzamure, nta kibazo. Ariko kuba tubyemeranyaho, ku bafana bafite ubwenge, ku bafana bareba ibyo mvuga ko ari byo, benshi baranshyigikiye kandi tuba turi kumwe tanu kwa tanu. Naho ureka inkoma amashyi zireba ibintu zikanga kuza kubivuga, zikavuga ubusa gusanga ibiki ngo bu bivugisha utugambo turi aho ngaho twa fake fake. Ewana, nzaripuwa. Ngira ngo mwabibonye match, njye nayirebye, narebye highlights zose yose. Match nayirebye hafi yose irarangira, ariko ibintu twakinnye ni ibiki? Ibintu turimo gukina ni ibiki? Abanyamahanga ntibahawe se nusa bagakina? Bariya ni abakinnyi bahe? Ni bande bariya? Ahubwo uretse n'amatsinda bakuge, wenda tureke amatsinda, ni urundi rwego. Ikindi kititwa amatsinda ni iki? Ahubwo se shampiyona yo bazanayiduha? Murebe neza, mucunge neza, murebe neza, mucunge neza niba na shampiyona bazayiduha. Birakomeye, birakomeye. Ariko abataramu ni n'ahatari kugira ngo banakwepe match, biragaragara kabisa. Kugira ngo munakwepe match ya Rayon, mureba kure. Iyo muza kwibeshya iriya match ya Rayon tukayikina, ahubwo twari kuhahurira n'uruva gusenya. Sha reka muzihagarike. Abatipe nta kintu bakina, ntaki. Hanyuma ngo twaraguze, ngo twagize gute? Ngenda babwiza ukuri, habeho gusasa inzobe, habeho gusasa inzobe. Ubuyobozi bukuru butumiza aba bantu bagura, bubabaze baguze bagendeye kuki. Aba ni bakinnyi nyabaki batuguriye? Babahamagare, bababaze n'amafaranga, nibiba ngombwa bayagaruze, bayabarukishe, bayabakuremo, bayazane, bayagarure, bayagarure, bayagarure. Numvishe ikintu kitaruka burya ngo ni akana k'imbata. Akana k'imbata iyo kamize burya kaba kamize, ntikagarura. Reka, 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 reka. Ni nk'icyageze kwa muganga, kilichofika kwa muganga hakirudi. Ariko bagomba kuyagarura byanze bikunze, kuko aba ni binadamu. Lazima pesa zirudishwe, ziwekwe mezani hapo. Ntibaze kutubeshya ngo baguze ngo 180,000. Umukinnyi w'180,000 muri bariya ni bande bagenda basodoka bagira gutya, eh? Umukinnyi aragenda asodoka ameze gutya, agenda mwendo wa kinyonga, mwaragize mukavuga ngo twaguze abakinnyi. Njyewe ntihakagire abantu baza kwibeshya ngo nibasira APR. Ndayibasira gute? Njyewe mba nshaka kuvuga ibintu kugira ngo bihinduke. Ibi bintu byose mba mvuga ntabwo nyanga, ni ukugira ngo bihinduke, ibintu bijye ku murongo, bihinduke. Turashaka kujya muri groups, turashaka kujya mu matsinda. None se ayo matsinda tuzayinjiramo gute? Tuzayinjiramo gute ayo matsinda? Izo poule tuzazigeramo gute? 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 Mumbwire, turimo dukora ibintu nk'ibi ngibi. Mbere burya yuko, mbere yuko ukama inka, banza uyiragire irye ihage. Nimara guhaga nta kibazo, uyikame. Ariko ntushobora gukama inka utayiragiye, yanazenguruka, yazengerezwa ikagwa. Ye, abantu rero buriya nibyo badasobanukirwa. Buriya banza wubake ikintu kimere neza, ahasigaye nushaka ukibe, it's okay. Nta n'uwaza ngo avuge ngo aterere hejuru. Uzi nk'ubu mugize gutya mukagura abakinnyi benshi, mukajya mu matsinda, ewa, ni ifaranga nimushaka mukegete, nta n'uwaza kubahagarara hejuru ngo avuge ngo bimeze gute. Ariko niba mwarahawe biliyoni ngo mutugurire wachezaji hatari machachari, mukagenda mukagura wachezaji wenye mwendo wa kinyonga kama vinyonga, reba n'ubu ntabwo barimo gukina. Umutoza yaraje abashyira pembeni, ndetse benshi no mu myitozo benshi ntibabonamo n'umwanya ubanzamo, no mu myitozo bashyira hanze. Hao ni wachezaji gani? Ninza nkamwaga mchere hapa nkamimina hasi, mutangire muvuge ngo urabona ngo ibiki, eh? Nimwaga umuceri hariya muvuge ngo ibiki? Njye ntabwo ntinya, siogopi jini wala jambazi. Ibyo mvuga ngo Taifa ngo azaza ngo kuvuga ibintu nk'ibi, ngo muzane abantu ku ruhande, ngo baze ngo kumusubiza. He, nta kibazo, waleteni waje. Wakimwaga ugali na mwaga mboga, wakimwaga mboga na mwaga ugali. Mi sina papara, hata sina shida yoyote mimi. Mu gihe cyose mvuga ukuri, mpagaze ku kuri. Ubu noneho ibi bizabazwa nde? Tuganire, bizabazwa nde? Bizabazwa nde? Résultats mbi za APR zizabazwa nde? Ko tuvuga ibi bintu benshi bakantera amabuye, bizabazwa nde? Bizabazwa nde? Burya rero reka mbanze mbereke, mwagiye mubibona muri Misiri begeze gutegura igikombe cya Afurika, barakubitwa bavamo hakiri kare. Perezida wa federasiyo yirukanye umutoza, nawe yiyirukana, bose bavaniraho icyarimwe. Yaravuze ati: "Ndagiye, ariko n'umutoza turagendana kwa Ujyumura." Ibyo rero muza muvuga ngo murabona ngo gutya, ngo turabigenza gutya, ngo turabigenza gutya, mubeshya beshya ibintu biri aho ngaho, ibyo bintu ntabwo tuzabyemera rwose. Ntabwo nta nubwo bizatuma ntavuga mwene Ngarambe ngo ngewe ngo ndatinya, oya. Ariko niza nkavugisha ukuri, ibintu nkabishyira ku murongo, ntabwo ibyo bintu muzaza ngo ngewe ngo mubinzize, oya. Ntabwo ari njye nababwiye ngo bagende bajye kunganyiriza iriya, sinababwiye ngo bagende bajye gukora amajyabu hariya, sinababwiye ngo bajye kugura abakinnyi ba nta kigenda, sinababwiye ngo bajye kurya injyawuro ku bakinnyi. Ibyo rero nimbivuga ngakorera abantu, muzabifata uko mubishaka, it's okay. Ariko njyewe umutima wanjye urabizi, njyewe nkorera nde? Uzi APR kugira ngo bicare bajye gushyiraho ubuyobozi, Taifa naza nkikunguza hano ngo hari umuntu nkorera APR? Muzitonde mu maperereze, mubaze uburyo bashyiraho ubuyobozi, my friend. Ubuse ngewe ngo naza ngo ngiye gukorera umuntu? None se ni campaign ndimo ndamukorera campaign? Bafite uko bashyiraho ubuyobozi bwabo, bafite n'uko babukuraho. Ibyo ni byo ubuyobozi bukuru bw'itimu ya APR. Ibyo rero byo kuza kuvuga mubeshya abantu ngo hari abakorera, never, never, never. Abantu b'abataramu bashyira mu gaciro bahita babyumva ko ngewe nta muntu, ahubwo ngewe nanga ikintu kigira gute cyo kudufera, kutubeshya, kuza ukabeshya ngo nakoze iki, nakoze iki, nakoze iki. Uzi ukuntu twishimye tuvuga ngo batuguriye abakinnyi beza, ariko havamo umutaramu arambwira ati: "Nyamara ibi bintu uze kubyitondera, ubanze urebe abakinnyi ni ingoroji." Ati: "No muri aba bakinnyi benshi nta n'umwe." Burya uzatinye kugura umukinnyi, ubanza kumva icyo kintu, kuba wagura umukinnyi ibihumbi n'ibihumbi, miliyoni zingana gutyo, udahamagarwa mu ikipe y'igihugu. Ubanza nawe ubyumve, ukazana abakinnyi b'ibicupuri bari aho ngaho bagaragara, warangiza ukaza kubeshya, ukaza kuvuga ngo ikipe ugiye kuyizamura, ukaza kuvuga ngo ikipe ugiye kuyijyana mu matsinda. Ikipe urayijyana mu matsinda n'abahe bakinnyi basodoka benye mwendo wa vinyonga? Hatukubali. Njyewe sinzabyemera. Nimushaka muzanconganishe, nimushaka muzajye kundega he, mbabwiza ukuri buri gihe. Muzandega iki? Muzavuga ko nanga APR ze? Muzavuga ko nanga APR? N'uwabumva yabaseka, ko njye sinanga APR, naranabivuze. Nta nubwo nanga ubuyobozi bwa APR, reka da. Ariko njye nagerageje byibura gukumira hakiri kare kugira ngo twerekane ibintu, ahubwo banzanira backfire, batangira guca ku ruhande, batangira kubwira abantu ngo mugende muvuge ibi n'ibi, aho kugira ngo bakosore ibintu bigaragara twavugaga, ahubwo barushaho kubizambya. Urumva, ikipe baragenda barayifata bayuzuzamo abahetazi, ikipe barayifata bayuzuzamo abareyo, ikipe barayifata bayuzuzamo abayovu, ikipe iragenda iba association. None se iyo kipe yatsinda ite? Iyo kipe yatsinda ite? Yatsinda ite? Yatsinda ite? Murangije rero mwarabibonye, ivuye mu mikino mpuzamahanga n'indi mikino yagiye ikina ibikombe bigiye bitandukanye, yikubise mu Rwanda, ikandiraho muri shampiyona, ikipe ya Etincelles ya nyuma iraza iradukanda. Idukanze, babona ko ibintu bikomeye, barabireba, baravuga ati: "Dushobora kuba twaribeshye, abanyamahanga bacu bose bari furumu koko ndani kwa Ujyumura barimo. Niba tunaniwe gutsinda ikipe ya nyuma, ese tuzaza dukandire kuri Rayon?" Bati: "Nyamuneka dushake ukuntu tubigenza, wenda ikipe izaba yacitse intege nyuma, izaba yabuze ibyo ihemba, izaba yagize gute, tuzayifatira na wenda tugwe draw cyangwa tube twayisitaraho tuyitsinde." Urabyumva? Ibyo rero naza nkabivuga ngo Taifa ngo nayanjye. Ubu si iyi match ko mutayitsinze? Ejo bundi ntibakinnye match ya gishuti n'Intare, bayitsinze nta nkuru, abana bo mu academy bo mu Ntare, 3-2. Ubu se bakandiye kuri Musanze bigenda gute? Barayitsinze se? Ntibari mu furumu koko? Twaguriwe iki? Tujye tuvugisha ukuri. Noneho ngenda ndashaka ko tuganira nk'abantu bazi umupira, tuganire nk'abantu bazi umupira, tureke ibintu byo kuvuga ngo urabona ngo ibiki, ngo biki n'ibiki, ngo Taifa ngo yanga ikipe. Ese tuvugishe ukuri, ibyo mbonye hariya ni biriya tuzakina? Ese ibi bintu nibyo tugiye gutwaza shampiyona? Ah, tubanze turebere hamwe noneho. Ese bafana bakunzi ba APR, ubu murabona iyi mikino izatwara shampiyona? Tubigarukeho nabyo tubirebe. Twebwe nyamara turimo turareba ngo kujya mu matsinda, ariko tubanze tunarebe: eske mbere yo kujya mu matsinda shampiyona yo turayitwara? Turayitwara? Ubu hari ikipe ya Polisi tugiye guhangana, hakaba n'ikipe ya Rayon Sport tuzahangana. Ubu navuga ko ari ikipe eshatu zihanganye, kuko ziriya zindi zo zaraguye. Kiyovu y'urucaca rwararangiye. AS Kigali yo rwose ni isombe yigendera aho ngaho. Kiyovu Sport mwarayibonye, yo ni icyayi rwose, ni icyayi ya rangi. Izindi ni izihe se? Ntazo, ntazo. Mukura nayo twari twizeye ko ishobora kuzaza igakora upinzani, nayo reka da, mwarabibonye, nayo bafite ibibazo byabo, sinzi ibibazo bafite muri Mukura. Wajya mu yandi makipe, ubu ni ukuvuga ngo timu ni tatu: hari Polisi iri stable, hari APR iri stable, ubwo ndavuga mu mihembere no mu gutanga agafaranga n'iki, hakaba na Rayon itari stable, ariko Rayon yo igira gutya. Numvisha abasaza ngo baragarutse, bagatanga ama prime, bakagira gute. Ibya Rayon byo buriya ntibijya byiburira, ibihungabana gutya, ariko iyo yaje igahura na za APR, ka Rayon burya ntikabura. Burya itimu y'inyamujyi ntijya yiburira, kuko n'ubu match zose Rayon Sport imaze gukina za gishuti irazitsinda, niyo uno munsi yayitsinze, mu gihe twe twaguye iriya tukanganyirizayo. Urumva, izo nizo kipe rero navuga ko duhanganye. Eske icyo gikombe cyo turagitwara, ko mbona tudakonvenka, ko tudakonvenka? Ari izi match za gishuti tumaze iminsi dukina, yemwe mfatiye no kuri match ya Etincelle twakinnye, yego match ntizisa, ariko nubwo zidasa, ese ni ikihe gishya gihari gishobora kuba cyagira gute, cyaduteramo izo mbaraga kugira ngo twizere? Nongeye ndababaza, bizabazwa nde? Konza ntavuga, mukavuga muti Taifa yanga umuyobozi. Ntabwo mwanga, nabibabwiye. Afande mina mukubari, ariko ibyo tudahurizaho ni imiyoborere, ni imiyoborere yo muri APR niyo tudahurizaho, kuko namweretse ibintu nka bine cyangwa bitanu, ndamubwira nti: "Afande, ibi bintu bikemure." Icya mbere, ikipe ntigomba kuba association. Abo niba ari inshuti zawe, muzaza muhura pembeni muganire, it's okay, ariko abo bantu ntabwo bagomba kuba included muri ikipe ya APR, ntibishoboka. Ntushobora kuzana abapampe ngo baze kwinjiramo mu ikipe ya APR. Nibo bajyanama bakuru, nibo bavuga ibi n'ibi rikijyana. Ikipe bazayiroha kuko nta rukundo rw'ikipe bafite. Ibyo nibyo ngaruka herega. Abantu bakaza bakavuga ngo ngewe ngo mfite, ngo nta kibazo mfite. He, ntacyo, ntacyo. Niyo mpamvu mwagize ubwoba, muragenda mugafata abanyamakuru bamwe mukabatamika kugira ngo bajye baza baceceke, cyangwa nibumva ibintu bivuze baze basopanye. Ariko ibyo ntaho bizatugeza. Bazaza bavuge, babakingira ikibaba, ariko finally bizagaragara. Ntabwo bazajya mu mukino ngo bajye gukina, kuko iyo aba bashoboye kuri Etincelle bajya kujya mu kibuga bakambara igezi, umupira bakawucucuma hariya tugatsinda. Ni ukuvugira hanze, just tugende hariya dukubitwe, baze bakingire ikibaba, batange n'ibintu abantu babacishe mu ijisho babibone, kuko umupira wo ntabwo ubeshya. Umupira ni nk'ubuhinzi, umupira ni nko guhinga. Iyo wabibye imbuto nziza, imbuto nziza nziza baguhaye, apana bya bindi by'amagendo. Hari imbuto ukagenda ukajya kuri bayita ngo iki, cya kigo gishinzwe ibigendanye n'ibintu by'imihingire, gukira ndibagiwe, ntaza kubyitiranya, ariko ubwo abantu barakizi nyine. Muraza ku iyo ugiye ukahagura imbuto cyangwa ukahagura ifumbire, bakabaha ifumbire, bakabereka uburyo muhinga, bakabaha imbuto nziza y'indobanure, uzareba ukuntu weza. Ariko nugenda ukajya kufindafinda, ukazana utuntu tw'utubuto twanyayutse hari, ugakubita mu murima, uzasarura nyine ibyo ngibyo, uzasanga abandi baragusize. Yewe, bazaba baragusize. Niyo mpamvu rero mbabwira nti: uyu musaruro uzabazwa nde, ko abantu barimo kwibeshya ko ari ukubitangira? Manchester yatangiye rimwe iranganye, batari kizaza, bwa kabiri igakubitwa, atari kizaza, ikaza ikabeshya igatsinda umukino umwe, ejo bundi ikongera ikanganya undi, batari kizaza. N'ubu dore nuko ni ku gikarango. Hari ibintu bitabeshywa, my friend, hari ibintu bitabeshywa. Ntitubeshyanye, ntitubeshyanye, ntitubeshyanye. Ibi bizabazwa nde? Umusaruro mubi uzabazwa nde? Kwitwara nabi bizabazwa nde? Abakinnyi twapfunyikiwe bizabazwa nde? Noneho tubanza turebe, noneho ninde uzaboneramo inyungu muri aha? Njye navuga ko inyungu cyangwa se abantu bafayiditse no mu timu ya APR, navuga ko ari abantu bayigurira. Hari abantu bayiguriye abakinnyi, harimo n'abapambe, abapambe badatinya kurira indege ngo bagiye za Mali, bagiye kugurayo abakinnyi, bagurira APR. My friend, tinya abantu ngo ni inshuti zawe, ngo bamwe ngo ni bene wanyu, abandi ngo ni iki, umwe ngo twamutumye aha, bakazamo ba banyamakuru nabo babareyo, umwe ngo bamubwiye ngo urira indege ngo ujye aha, ngo wejye aha ngaha. Urumva uwo muntu azakuzanira umuntu umeze ute, n'inzara baba bafite yo kurya injyawuro n'ibiki byose? Mutagira ngo ngewe ni ukubafinyira cyangwa kubahagarikira icyakura, oya. Ariko namwe mubanze murebe abakinnyi batuguriye, mubarebe, noneho muze muvuge muti Taifa afite ishyari, hari abantu arimo agirira ishyari, hari abantu arimo agirira. Mubanze namwe mubarebe abakinnyi twahangitswe, murebe abakinnyi twabwiwe, murebe buri kintu cyose, noneho muvuge muti bihagaze gute. Ariko niza naripuwa ngo Taifa ngo yakoze ibara, naripuwa ngo batari kuyarashaka iki ku ikipe yacu, naripuwa ngo rerere, naripuwa bakazana abantu ngo muze kumuvugaho ngo murebe ko azahagarara. Ntibishoboka, ntibishoboka. Sintinya njya kuko nanjye ndabavuga. Njye sinshobora gutinya umuntu ngo agiye kwa hariya ngo kuvuga Taifa. Sha, mbahaye n'uburenganzira kabisa, mujye muza muvuge Taifa, kuko iryo zina umenya muri narikunda, kandi Taifa nta nabwo ari izina rito, ni jina kubwa. Muze murivuge, it's okay. Muzakomeza nyine no kunyongerera abakunzi, nta kibazo, nta kibazo kabisa. Muze muri mimine hariya murivuge, ariko igihe cyose ibintu bitaragenda neza nzakomeza mbiripuwe. Ndimo n'ubu ndababaza abafana: ninde uzungukira muri ibi? Ninde wungukiye muri ibi? Ni APR yungutse? Aa, tuvugishe ukuri, muri iri gura ry'abakinnyi by'abanyamahanga, aba bakinnyi b'abanyamahanga, twongere tubisubiremo, ninde wungutse? Ni APR koko? Turicara nawe tugahamanya: ni APR yarungutse cyangwa yarahombye? Ese ni bande bayihombeje? Ese ni bande bungutse, bashyize mu mifuka yabo? Ayagiye mu mifuka ko ariyo menshi, cyangwa muzi ko système tutayizi? Ayagiye mu mifuka niyo menshi. Ntushobora kumbwira uburyo ushobora kugura umukinnyi 150,000 udahamagarwa muri équipe nationale. Ntushobora kugura umukinnyi 100,000 umukinnyi utari mu ikipe y'igihugu. Ibyo se birashoboka? Simbizi, ariko njyewe ukuntu mbizi, ukuntu njyewe mbizi, sinzi mwebwe uko mubifata, ariko njyewe ukuntu mbizi, nzi ko umukinnyi uguze ayo mafaranga aba ari wa mukinnyi hatari ukinira nationale. Nanjye icyo ntekereza kandi icyo nzi neza ni uko APR aricyo bashakaga, ni uko nkeka ko n'ubuyobozi bukuru bwa APR aricyo bashakaga, kuko muzarebe no muri équipe nationale abakinnyi benshi ba APR barahamagarwa, ya barahamagarwa mu ikipe y'igihugu. Njye nkeka ko rero n'ubuyobozi bushobora kuba bwaravugaga bati twebwe turifuza byibura abakinnyi bakina mu ikipe z'ibihugu iwabo, kuko uwo mukinnyi aba afite ireme, hari indi qualité aba afite. Ni umukinnyi anytime ushobora kujya ikipe zamurambagiza bagakubita ipinda ku meza. Ni umukinnyi ushobora kugarura amafaranga yaguzwe inshuro nk'eshatu ikipe zamubengutse. Ariko mwe mwaragiye mutuzanira abakinnyi basanzwe bari aho ngaho basanzwe, muratubeshya ngo ni abakinnyi b'ibitangaza, muratubeshya ngo ni abakinnyi ngo bashakaga ngo amafaranga menshi, ngo baciye menshi, ngo ni abakinnyi bameze gutya na gutya. Muraza mubeshya abafana, abantu barikanga bati APR yamanuye intwaro. Ndibuka ibintu byari byaracitse ngo APR yamanuye intwaro, ngo intwaro ngo zirakomeye, ngo ikipe turazimara, ngo amatsinda turayajyamo. He? Ariko se byarangiye bite, bantu banjye? Ko hari umuntu waje akambwira ati nyamara il faut faire attention, ibintu hano bye, bati ibintu birakomeye, ati buretse mubanze mucunguze neza kabisa, ati ngewe ubushakashatsi nakoze namaze gucukumbura nsanga reka da, nsanga abakinnyi ari nta kigenda, nsanga abakinnyi nta musaruro muzababonamo. Kandi koko njye naza kubihinyuza, ndavuga inti ariko umutoza nabanza agira ate, abatwereke, abadushyirire hariya abakine turebe. Ndavuga nabanza badushyirire hariya bakine tubanze turebe, kuko nanze kubyemera. Ndavuga inti umutoza nawe ashobora kuza wenda ntabakinishe, ariko nabashyiremo turebe. Umutoza akavuga ati nyamara abantu ntabwo bashoboye, twe tukavuga ngo ni ibiki? Ahubwo akaza agaprefera gukinisha ba Banyarwanda yahasanze, kuko aravuga ati abangaba nibo turimo tubona mu myitozo, ibipimo birerekana aho bari, abangaba baragwirirana. Umuntu udashobora no kurangiza imyitozo twamuhaye, GPS ngiyi irimo irabyerekana ibipimo. Aba bantu bimeze bite ko mushobora kuba mwatuzaniye ngoroje? Ati okay, niba ibyo bivuyeho akabashyira ku mupira ku ma touche touche, reka da, umupira barawufungisha hano ku mirundi. Umutoza arareba ati kama mbaye rero ibi bintu. Noneho batangira gushyiraho umutoza case kugira ngo banamwirukanishe ngo ntarimo kubumva. Kubera iki? Kuko atarimo gukinisha abo bantu. Umutoza akavuga ati njye sinshobora gukinisha, njye naratoza, sinshobora gukinisha abantu badafungana ballon, nta wundi byabazwa ninjye. Icyo rero kikaba ikibazo, cyane cyane ku bigendanye n'umutoza. Ariko nongere mbabaze: ninde wabihombeyemo, ninde wabyungukiyemo? Njyewe ndashaka tuzi ibyo bintu, kugenda tubiganiraho, muze tubivugeho. Ninde wahombeye muri ibi bintu byo kugura abakinnyi b'abanyamahanga? Ninde wabihombeyemo? Ese ni APR nka ekipe yarungutse cyangwa yarahombye? Ese niba yarahombye, ni bande bungutse rero? Ariko njye numbaza, ndaza kukubwira ko abungutse ari abapampe n'abandi bashinzwe, n'abashinzwe kugura no kugurira ikipe ya APR. 100%. Ugiye kubara amafaranga babitse, ni menshi cyane. Ikipe bayikubise injyawuro mbaya sana, mbaya sana, kuko umukinnyi nka Risuwane ntabwo ashobora guhagarara hariya ngo acare aya mafaranga angana kuriya. Ntibishoboka. Yayaca ari uwuhe? Ntahamagarwa mu ikipe y'igihugu, ntagira gute? Nurangiza ngo umbwire, nta n'ubwo erega umukinnyi ugura ayo mafaranga njyewe ushobora kumbwira ngo yitabire ngo mu ikipe ya CHAN, ngo uzakwemerere. Ikipe ya CHAN ni ibisanzwe, abadahamagarwamo ni bande se? N'abahamagarwa mu ikipe nkuru nationale, ikipe ikina imikino mpuzamahanga full mukoko, uwo niwe nzemera mvuga uyu nguyu kabisa. Ariko ibyo kumbwira ngo CHAN, ngo rererere, ngo yahamagawe CHAN, ngo ari kapiteni w'ikipe ya CHAN, abadahamagarwa se muri CHAN ni bande, my friend? Umuntu arahamagarwa mu ikipe ya CHAN adashobora no gufungura udushumi muri équipe nationale. Uwo nagira gutya akinjira, jya umenya ko uwo muntu abizi. Umuntu nugira icyo ukabona yinjiye mu ikipe y'igihugu ya Senegal, uwo muntu ujya umenya ngo ni umuriro wo kotera kure, moto wa kotea mbali. Uwo bakazi, uwo rero niwe dushobora kugura nk'ikipe ya APR, tukavuga tuti: "Uyu nguyu azatubyarira umusaruro." Ariko mubirebe, abakinnyi twaguze, muzarebe, muzabirebe, uretse urebe ziriya match zazamu zose twakinnye yazamu, urebe igitego Ruboneka yatsinze. Ni igitego bamukatiye korosi, Ruboneka aratsinda. Si cya gitego cyo kugira gutya bategura ngo uvuge ngo twateguye. Iyo tuvuga gutegura, si ukuvuga ngo ibitego byose bive mu gutegura, oya. Hari n'ibitego ikipe zikomeye ishobora no kugutera ibitego bya kure itanateguye, kubita imikwaju ya kure, ugasanga ibitego wabiriye. Ariko tubanze turebe n'umukino uburyo wubakitse. Ese uwo mukino ushobora kuvamo ibitego? Ntushobora gutsinda ibitego bitatu cyangwa bine ukonvenka utagiye utegura. Ntabwo wabitsinda ku ma chance cyangwa iyo mikwaju imeze gutyo. Ariko tubanze turebe: ese hari shamura shamura, hari icyerekana imitegurire, hari icyerekana ko ikipe irimo gukina, hari icyerekana ukari wa wachezaji? Reka da, ntibibaho. Muzarebe tunakinana ntuza na n'ibitego twakinnye dukina na Pyramide, ni igitego kimwe barakitsinze, baratugombora. Tugeze iwabo, ni igitego cya Dawudi yatereye kure, umupira urinjira, baratugombora, badukubita n'ikindi, match irarangira. Ariko urebye n'imikinire yabyo, ukuntu twakinaga, abakinnyi ni abasanzwe, abakinnyi ni abasanzwe. Biriya ikipe ya APR twarabikoraga. Mubaze za Berkane, twayibanje igitego cya Rage, ishoti ryiza cyane, umupira bava inyuma barishyura, badukubita icya kabiri. Ibyo rero kandi icyo gihe twari twiryamiye ku Banyarwanda rwose, ahubwo nabonaga aribo bafite n'ishyaka cyane kurusha bariya. Ariko reba abo umva ngo mbega abantu bashinzwe kugurira APR! Mana yo mu ijuru, Mana mu ijuru we, mwaraduhemukiye. Mugomba kuzafata umwanya mukandika ireti ritomoye, mugasaba imbabazi, mukadusaba imbabazi, mukavuga muti: "Rwose bafana, tubasabye imbabazi, twaribeshye, twatumye abantu tutazi ko ari inkebebe, baragenda bajya kutugurira abakinnyi, baradupyeta, urumva barahekenya amafaranga, rwose mutubabariye." Hey. Rwose bazaze bagire gute, badusabe imbabazi. Ubuyobozi, perezida n'abamwungirije bazasaba imbabazi abafana, badusaba imbabazi, bavuge ati: "Rwose mutubabarire, ku bigendanye no kugura twaribeshye," ati: "Ndetse no kugurisha twaribeshye, n'abo twarekuye," kuko na n'ubu sindumva impamvu bashobora gufata abakinnyi nka Ombolenga bakamurekura niba hatarimo tena. Ibyo nabyo muzabidusobanurire nk'abafana, mutange ubusobanuro. Naho ibyo bindi sinzi. Njyewe rero nsoza, nababwira ko ku kibazo nari mbabaje nti: ninde wungutse, ninde wahombye? Ikipe ya APR yarahombye nka club. Abungutse ni abaguze, aribo bapampe, ndetse abo bose benshi barakize, imifuka yabo iruzuye, barakize. Abo nibo bungutse rero, kuko baciriye mu mifuka yabo, ikipe bayisiga iheruheru. Ni nayo mpamvu ikipe idashobora gukina imikino ngo ikine neza. Ikipe ntishobora n'imikino ya gishuti, ntabwo turimo kuyitwaramo neza. Shampiyona yo ni amahirwe navuga, bagize gutya barayihagarika, usibye ko ngewe simbizi, ariko bamaze kuyihagarika bigaragara, kuko. Banageze gutya wenda bakavuga bati match nigaruke, nkeke ko baba bateshemo noneho polémique badashobora kwisimamiye. Kipe ya APR nayo ishobora guhagarara hariya ikavuga iti: "Rero natwe si ntabwo dushobora kuza kuba match mwari mwayihagaritse, natwe ntabwo twakomeje kwitegura." Urumva bishobora kuzanamo ibintu bya baba noneho bakoze majyaba ateye ubwoba, baba bagiye kuvanga noneho biri serious. Ariko njye navuga inti gukuraho iyo match barabibonaga ko ibintu bitameze neza. So njye soza navuga inti rero APR barayihombeje, abayiguriye barayihombeje, ahubwo abiyungukiye ni abashyize mu mifuka yabo, ni abimiriye. Abo rero namwe murabazi, singiye kujya ku hirya. Ingaruka rero murimo kuzibona: match za gishuti turakubitwa, match za shampiyona tukanganya, match za gishuti turanganya, indi tukayitsinda dutsinze Academy, muri shampiyona tukanganya. Bigaragara ko nta musaruro turimo gutanga. Ibyo birava kuki? Birava ku migurire mibi. Murakoze cyane rero. Ngenda umuhungu wanyu Kalisa Buno Taifa. Mwankunda, mwanyanga, shauri zenu, kandi nta n'uwo mbereyeho, nta n'ubereyeho undi. Twese ni gutya, tuko duniani, sote ni watoto wa Mungu. Wangu ndi shauri zake, numukunda it's okay. Yes, nuko rero bihagaze. Njye ntawe uzampagarika, nzaza ndipura. Ibyo byo kuvuga ngo ibiki, ngo muzanye ngo abantu ngo baje kuvuga kuri Taifa, it's okay. Nimubaza, nimushaka muzane miliyari na miliyari n'amamiliyari, njye ntabwo bijya binkanga cyane. Asanteni sana rero. Ubwo murare neza, kandi Uwiteka akomeze agira ate, akomeze abandindire. Mukomeze mukore subscribe, mukomeze mukore like, kandi mukore na share. Murakoze cyane rero. Uwiteka abahe iki? Abahe umugisha, kandi akomeze kubarinda byimazeyo, byimazeyo, byimazeyo kabisa. Abanyarwanda ndabakumbuye cyane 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 kabisa. Murakoze rero. Nababwira inti Uwiteka.